Twasuye rero umugabo hano nk'uko muri buze kubibona ku mashusho, twasuye umuganga wa siporo araza kutwibwira. Musanzwe mumuzi, baba muri siporo baramuzi, muri basketball baramuzi, muri football cyane cyane mu ikipe y'igihugu yabatanyije imyaka 15, 17, 20, 23. Aratwibwira hanyuma anatuganiriza gato ku bintu akora ahangaha naho bitandukanira n'ubundi buvuzi, kugira ngo abantu barusheho kugenda bamenya bimwe mu byerekeye na siporo. Hari byinshi tubona mu kibuga ariko mbere y'uko abakinnyi bakina burya biba byakozwe cyane. Reka tumwakire. Murakoze, nishimye ko mwabashe kunsura, ni byiza. Ubundi nitwa Tuyishime Jean Claude, nkaba ndi mugororangingo ari bita physiotherapiste cyangwa physiotherapeute mu rurimi rw'Igifaransa, nkaba ndi umuganga nk'uko abivuze w'ikipe y'igihugu z'abana imyaka 15, 17, 23. Nkaba ndi umuganga wa Rugby Basketball Club, nkaba ariko atari honyine bigarukira, ubungubu nkaba ndi n'umuganga wa National Team Basketball ya South Sudan, ariko nkaba mfitanye partnership no kureberera amakipe yose ya PRC ya Kigali, akaba ari bwo muri uyu munsi niho mbambarizwa nkurikirana abakinnyi umunsi ku munsi ba PRC, ari vole, ari cricket, ari basket, ari tennis, rusange rw'intuze rw'imikino iberamo n'abandi ba sportifu muri rusange banganye, kubera ko kububafasha ntabwo ufasha ikipe, ufasha ni iyo ufasha umusportifu ufasha uburebera ku rwego rw'igihugu, cyane cyane ko mbaho muri ekipe nasiyonali ntabwo umuntu yakugana ngo ureke kutamufasha, kandi ari umukinnyi w'ikipe y'igihugu, kandi natwe ari cyane cyane ari naho twamenyekanye muri izo kipe nasiyonali z'abana cyangwa izindi. Murakoze. Hanyuma umuntu ashobora kumva department yose tubwiye gukorana nayo, amakipe ukorana nayo, ibikorana nabyo, akibaza ese Claude amaze igihe kinini akora aka kazi. Ubundi nabitangiye kuva 2007, niho natangiye kuvura ekipe nasiyonali ntoya, nkaba natangiye muri under 17, niho natangiye gukora muri under 17, nza kujya mu makipe atandukanye harimo ikipe ya Rayon Sports, harimo La Jeunesse, harimo Academy ya Ferwafa, kuko undi muntu watangiranye nayo, nyuma nayo ivuyemo njya kuvura Traco. Nyuma yaho naje kujya no muri APR, akaba ariyo kipe navuga yuko ya football narangirijemo, nongera kugumana nkorana na ekipe nasiyonali. Nyuma ubu nkaba muri iki gihe nkorana n'ikipe ya Rugby Basketball Club, ariko anareberera n'umunsi ku munsi ubuzima bw'ikipe ya Patriot Basketball Club n'andi makipe yabashe kunyifashisha. Hanyuma gukorana n'ikipe Rege, gukorana na Patriot, amakipe bahanganye, tubwira amakipe ukorana nayo, donc mukorana gute kugira ngo hazemo icyo kuvuga ngo ntabwo ari buze wenda bamwe kuba wenda bafite imirushanwa abandi bakarihuriramo, iyo barihuriyemo icyo gihe bigenda gute? Tuvuge wenda nka basketball ya Rege na Patriot bagahura n'umurushanwa rimwe, ugomba kubakorera bigenda gute icyo gihe? Urumva aho ngaho buriya ikintu cyose no kuba umunyamwuga, cyane cyane noneho iyo bigeze ku kintu cy'abaganga, ntabwo twebwe hari ahandi hantu tuba dutandukaniye n'izindi department. Niyo waba uri ku kibuga umukinnyi w'indi kipe aguye, sinibaza yuko ushobora kumureka, ariko cyane cyane nk'ubwo hari amakipe amwe dukorana muri competition internationale nk'izo za Patriote banyita baza nk'imikino ya bare, twabonaga mitike. Urumva iriya basket yo ifite ukundi kuntu itandukanye na football, aho bashobora gutira umukinnyi, aho urumva n'umuganga akaba yayikorera. Ariko icyo gihe iyo bihuye hari abandi nabo bakora uyu mwuga, ntabwo ari njyewe, baba physiotherapist, babo umuntu ashobora kurangira bakaba bafashe ikipe noneho umukinnyi yagira imvune, kubera yuko nk'ikigo nka IPRC kiba cyemera yuko nubwo gifite amakipe yabo ariko kitabuza n'undi muntu wese yuko yabasha kwivuza muri rusange, akaba ari n'ikintu umuntu yashimira n'ubuyobozi bwabo bwa IPRC n'umuyobozi wabo n'umusportifu, bamwumva ko afite amakipe ariko akumva yuko muri rusange abashe kuba afite umuntu hari icyo yafasha abantu,
kuba yamwemerera akabafasha n'indi nkunga nayo wabateye muri siporo y'u Rwanda icyo ni cyiza rero urumva ntabwo tugomba kuva mu rwego rurya amateni rwego ruri professionnel niba washe kugira icyo ufasha umuntu ntacyo cyahungabanya kuri ekipe muri icyo gihe kirimo uragikora hanyuma imyaka 2017 imyaka 14 birashize ukora akazi hanyuma uyu munsi kutubwira ko mushaka kuva ku rwego rwa amateri mukajya muri professionnel ariko akenshi usanga mu buryo bwa siporo bavuga bati hari ubushobozi buke bakavuga bati hari amasomo menshi tudafite nk'amwe wenda nk'abaganga cyangwa se nkawe wenda turaza kubigarukaho mu buryo mpuzamahanga nkawe iyo ushuje amaso mu myaka 14 ubona nk'abafizi bo mu Rwanda habura iki kugira ngo wenda mugire ku rwego direct mushaka mu gihe gitoya urumva ibintu byose ni urugendo urebye ukuntu twagiye tuba muri iyo 2017 yewe na njyewe njyanjuba kuri kotekiri nabaye umukinnyi narakinnye muri mukuru narakinnye muri kiste nakinnye no mu ikipe y'igihugu y'abana nk'iyo njyewe ndi muri ekipe nasionali mba mbiyumvamo neza kandi noneho hari andi mahirwe twagiye tubona kuba twaragiye tujyana n'ikipe y'igihugu byagiye bidufasha byagiye biduha izindi oportunite zo kugenda twabonana n'abandi baganga bateye imbere noneho muri iki gihe yahise igeze kwiga no kwigira ku bandi bateye imbere noneho wareba ukuntu amakipe yubatse ubu rwego ni rwiza mbere wasangaga yuko amakipe make niyo yabaga afite abafiziyo ariko ubu ngubu amakipe hafi ya yose yatangiye kubona akamaro yuko kuba wakoresha umufiziyoterapiste muri nk'umwe muri staff medical ufite akamaro gakomeye cyane ko kwitaho ubuzima umunsi ku munsi bw'abakinnyi urumva rero kuva 2017 kugeza ubu urebye aho amakipe yakoreshaga abantu bakumva yuko bakoze formation gusa ariko bakaba agenda ahindura ashyiramo abantu abaganga mwaranabibonye n'abantu urugero icyo gihe dutangira muri ekipe nasionali byabaga yuko ari njyewe wagendaga ndi njyenyine nk'umuganga ariko ubu nk'ejo bundi mu marushanwa aherutse twari turi abaganga batatu twari abafiziyo babiri tukaba na medical doctor urumva ni ikintu cyiza ku rwego rwa federasiyo ku rwego rwa minisiteri hari ikintu kigenda gihinduka no mu makipe naho hari ikigenda gihinduka kuko bamwe baragenda barushaho kumva yuko umuganga na hari uruhare bagomba kugira rukomeye cyane cyane mu fiziyoterapiste ni ukuvuga ngo iyo bigeze ku buzima ndibaza yuko nta bintu bya santime byakakwiye kuza wakakwiye kureba kuko ese uyu muntu azamfasha kwitaho ubuzima bw'abakinnyi ikindi kindi ni uko urebye n'amakipe ateye imbere ni byiza yuko ubikora ufite n'ibikoresho kuko ntabwo ari ibintu ngo ubyuka kuko wabyize umufiziyo ngo ugende hari ufite igikapu gusa uzafasha ikipe ndizera yuko nuko no ku bihugu byateye imbere cyangwa n'amakipe mujya mubona mujya mukunda kubona yuko berekana ugasanga bafite nk'amasport complex harimo amavuriro harimo amajimu harimo amaswimming pool ni muri urwo rwego rero siporo aho ubungubu igeze ni nka siyansi igendana n'ibintu bigezweho kandi noneho uriya kwiga kwiza nawe ngiye mbisubiyemo ni ukwigira ku bantu bateye imbere bisaba abantu n'iki twabigiraho dushobora kuzana umuntu uze mu makipe yacu kugira ngo kuko mbere y'uko tujya muri ekipe nasionali bihera mu makarabu igihe amakarabu ubuvuzi cyangwa ikindi busa nk'aho bujegajega ntabwo umunsi umwe azagenda n'umukinnyi naba no mu ikipe y'igihugu arwaye bizaba ngombwa yuko yongera agakurikiranwa n'abaganga ba nasionali ariko naba afite iclub ifite ubuvuzi buri hejuru bizarushaho kuba byiza bizananateza siporo mo imbere uko biteza siporo mo imbere ni nako byunganira n'amakipe y'igihugu muri kategori zose za siporo hanyuma mu kutubwira abantu ukorana nabo batubwira ikipe y'igihugu ya Sudani ya basketball ejo twarabonye muri monastir twakubonyeyo ukoresha idarapo ryabo ubavura mu buryo bwa fiziyoterapi byagenze gute kugira ngo uhure na Sudani kugira ngo ujye kubakorera byaciye inzihe nzira ni konegisi usanzwe niho wigeze uhiga byagenze gute kubona umunyarwanda ajya kuvura ikipe igihugu cyo hanze kandi nacyo ari kimwe mu bihugu basanzwe bakina basiketi ubwo barafite ukuntu basanzwe bavurwa no kutunyurira muri gake ukuntu byagenze dore nk'aho makuru ukuntu byagenze no kugira ngo ujye kuvura Sudani twakubonye bari mu Rwanda bavura donc byaje gute byaturutse ku iki urabona igihugu cyacu biriya twajya twishimira yuko uriya kuko dufite umukuru w'igihugu amaze kugezaho u Rwanda runini uburyo izina ry'igihugu uburyo riba ryarazamutse no muri domaine zose iyo ugize amahirwe kuba wowe hari ubushobozi wakerekana iryo zina naryo turigenderaho urabona igihugu mu ruhando ubungubu mu ruhando mpuzamahanga tubikesheje umuyobozi
umuyobozi wacu ni izina rimaze gukomera. Ni ukuvuga ngo rero iyo hari icyo ushoboye ibyo birafasha. Inzira byaciyemo nta yindi kipe yaje kwitegurira hano, nta muntu n'umwe twari tuziranye, biba ngombwa yuko umuganga wabo, umufizi wabo wo muri Australia ntabwo yagombaga kuza, bari muri lockdown, bazana mitwe Dr. Wundi, ariko baravuga ati nk'ubwo tuje kwitegurira aha, dukeneye umuganga ushobora kuba yakita abakinnyi bacu, cyane cyane ko abakinnyi hafi ya bose 95 ba South Sudan ni abakinnyi bakina hanze n'aba professionnel. Urumva rero muri icyo gihe niho hantu hari aho byaciye ku muntu bari kumwe nawe, arababwira ati ariko nzi umuganga ushobora kuba yabafasha ku rwego mwifuza. Niko baje baransura, mbereka uburyo nsanzwe ntegura ama ekipe, mbereka ibikoresho mfite, niko twatangiye gukorana muri window ya mbere. Bamaze gushima ubushobozi bwanjye, bafata decision yo kuvuga yuko nanjye bangumisha muri staff yabo, nibwo twabashe kujyana nabo muri Tunisia no kuzakomezanya muri window ikomeye izakomeza full basket. Urumva ni njye mba mbibara yuko ubwo bushobozi aho nabikesha tuba tubikesha igihugu, ubwo bushobozi bwose mfite kuba naragiye ngenda mu ikipe y'igihugu, ubwo bushobozi niwo nabukuye. Iyo rero mpagaze hariya nubwo mba ndi ku kazi ariko ni idarapo ry'igihugu umuntu aba azamura, ni n'ishema ku gihugu cy'u Rwanda nk'uko ikindi gihugu kibasha kwitabaza. Urwego rwo kugabanya ububabare bayita cupping treatment, iyi ngiyi ni ubundi buryo medicine ibasha kugabanya intuze izi bazikoresha cyane cyane abakinnyi hano, zikoreshwa kuri abakinnyi ba professionnel akenshi cyane nibo baba bazizi. Ni imashini bagendaho, umuntu bagenda ahantu arwaye bagenda bakoresheje tuno tuntu, urumva bakaba bayimucomekaho. Uko ikurura ni igenda ibasha kugira gute, irafata noneho yamara gufata ikagenda aho umuntu arwaye, ibasha kugenda ibasha kugusa nk'aho ububabare ibasha kugenda iwukuramo. Izindi ni izi mashini zo mu rwego zitwa complex, ni mashini zikoreshwa ubu ngubu no ku rwego rwateye imbere, ziba zirimo programme zitandukanye, aho irimo programme nimba ari relaxing massage ishobora kuva ku gutuma umukinnyi abasha kuruhuka, cyangwa ikaba irimo izongera imbaraga strength quadriceps, ni ubwoko bwa ni imashini bikubiyemo programme zongera umuntu imbaraga, zigabanya ububabare, zifasha n'umuntu kuruhura. Ni muri uru rwego aba ari izingizi zo ni imashini zindi zisanzwe, ultrasound nazo ni zigabanya ububabare, ni imashini ziri portable zigabanya ububabare. Iyi mashini nayo urabona cyane cyane niba uvura ama ekipe umubona yuko kwa muganga bafite bafite ibikoresho binini. Izi ni mu rwego rwateye imbere, izi mashini zose zibasha kugendana ukabazijyana hamwe n'izi ngizi n'infrarouge ibasha kugabanya ububabare, igatuma n'amaraso atembera neza. Izindi ni iyi ngiyi nayo ikora muri recuperation, iyi mashini ikora muri recuperation. Ushobora kuba mwakoze nk'urugendo cyangwa nk'aho nakita kuri cheville habyimbye, ni ukuvuga ngo iyi ngiyi ifasha gutuma amaraso atembera, no mu rwego rwa recuperation iyo amaraso abasha gutembera neza niho ibasha kugira ngo ivanemo acide lactique iba yabashe kwiforoma, kugira ngo umuntu bimwe wumve muri kiringo yakinnye ngo afite ikibazo kinuze kimbwa kugira ngo abashe kuruhuka. Akabaho no kuri iyi ngiyi yo muri uru rwego, iyi mureba ahangaha iyi ngiyi imeze nka pisine niyo nkoresha mu rwego rwo kurahura abakinnyi. Ni nabyo cya kibazo wambajije. Nyuma yo kureba ibikoresho mfite nsanzwe njyana mu makipe nasionali y'abana b'umupira w'amavubi n'andi makipe, nabyo biri mu bintu byatumye nawe wabasha kongerera icyizere, ariko ugashyiraho n'ubundi bumenyi na experience y'imyaka umuntu aba amaze kugira gute. Cyane cyane ko nagiye ngira experience yo gukorana n'ama ekipe atandukanye. Izindi zose izi nazo zifite izindi mashini, cyane cyane akaba n'iyi mashini nayo naberekana irimo mashini nshya, urabona iyo mugiye mu rugendo umuntu akaba arwaye umugongo, iyi ni mashini ishobora kuba yabasha gushyirwa ku mugongo ukayikanda ikabasha kuba yaruhura umugongo, ikaba yaruhura umugongo ifite ntuze yayo iyikora, cyane cyane nk'izi ngendo zigize gute ziba zikomeye bajyana. Hari n'ubundi bwoko bw'amamashini
izindi nazo zihabura bwoko zigeze zifite ubwoko butandukanye hari ubwoko buri muntuze buri nabwo bufashanye kimwe na burana beretse aho buno bwoko go burimo buri kiba buri intuze buri parti yose irimo nk'imashini ni kimwe nirana beretse ariko iratandukanye irimo nk'abakinyi bagira nka endurance bariya ishobora gutegura umukinyi kugira ngo agire endurance ikaba yamufasha muri resistance ikaba yamufasha muri training recovery ikaba yamufasha no kugabanya ububabare aho iyo umukinyi bitewe n'igice ashaka gukoraho nimba ari umugongo ibasha gukora ku mugongo nimba ari amaguru hano ni nko kuri parti yo kuri yo ku matako nimba ari ku makwisi nimba ari ku birenge niba ari ku maboko niba ari ku ntugu niba ari mu gatuza igafasha rwango iyi mashini harimo programme ya resistance training recovery ifasha umuntu kuruhuka bango icyo gice gishyizemo hakaba muri ico cyo kugabanya ubabare ni type za mashini ubu zigezwe muri sport zikoreshwa kuvuga ngo ikiza kibi bikoresho ufite nuko iki gitanda mureba kibiriho iki gitanda kirazingwa kikagendana mu ishakoshi ndakijyana iki ni gitanda kigenda mu ishakoshi cyose kikajya mbere nicyo cyambere kijyaho mbasha kukijyana basha kukijyana nuko kiri hinuze bari kukibona nta kibazo kibasha kugendana nicyo njyana nono ibi bikoresho byose nabyo birazingwa izi mashini murabona ko ari portable none namara kuzifashisha izi zose mureba zifite kava zazo izi ziba zifite kava zazo ziri special no kuvuga ngo ndabifata byose mbafite n'ibikapo byabugenewe mbasha kujyanamo bino bikoresho byose ubundi nkabasha kujya kuvura kuko n'amakipe ibi ni ibintu nabonye ubwo twajyanaga n'ama ekipe nasiyonali twagiye tubona mu buvuzi bwateye imbere ni byiza bimwe twabuze tuvuga yuko uyu muntu yiga yigira ku bandi bantu bateye imbere kugira ngo ejo amakipe yacu nayo tubashe gufasha ikipe y'igihugu z'abana nazo zibashe kubona ubwo buvuzi uri ku rwego rwisumbuyeho hanyuma utweretse ibikoresho by'ingenzi byinshi birimo bigezweho twabonye ariko nahabonye screen nabonye tablo hariya imeze nka televiziyo iyo uyikoresha iki niyure iyi screen ikintu ukora ashobora kuyikoresha ni smart TV ishobora kuyikoresha nko mu rwego rwo kuba nakereka nk'umukinnyi ikibazo yaba afite tumurugero gusobanura nk'umuntu indwara nko gusobanura nk'umuntu indwara yaba afite wenda izi magambo naza kuyibereka urugero niba umukinnyi afite ikibazo uba ngo ubuvuzi bwateye imbere ubu ngubu ni byiza gusobanura buri kintu arwaye icyo ukora ni iki niba umuntu ararwaye ndayikonekta uyarizimije ni nka smart zisanzwe ariko icyo njye gikoresha ni gikoresha mu kuvura gikoresha mu kuvura mu mvune cyangwa ngo ibikonekse ni keyboard ni ukuvuga ngo niba tuvuga urugero ngiye kukwereka nk'umukinnyi nk'ikibazo afite niyo nkoresha cyane cyane ama video menshi cyangwa narafashe video narishyize kuri YouTube irakoresha no kuba wenda inanafasha no kwihugura mu bumenyi ushobora no kumwereka exercice runaka namwereka noneho nkanayifasha nanjye no kwihugura mu bumenyi kuko hari intuze hari ibiganiro biba bicaho bya sport medicine byo kuvura urumva rero nimba tuvuga urugero ndi gufasha abakinnyi birafasha bishobora gufasha tuvuga urugero niba wenda hari nk'imvune tuvuga urugero wenda naba nk'urugero tuvuga urugero niba ari intuzi ugiye kugira hari ikintu ugiye kumwereka urabona ushobora kumwereka jisite bikanagufasha nayo no mu buvuzi bikaba byagufasha kugira ngo wigire no ku bandi bantu bateye imbere jisite kuko ubuganga ntabwo ari we wigira ugomba no kureba abandi bantu ni abantu ukaba wakigira kubyo bakora urumva bamara kwigira kubyo bakora hari inama tekinike yo kuvura ushobora kuba wareba bitewe n'imvune ufite izi ni semina ushobora kwigiraho ni ukuvuga ngo iyo sikirini igufasha mu kazi ko kuvura
ufasha mu kazi ko kuvura keretse kwa kandi kwa kundi shaka kuruka wenda ukanarebaho n'ibindi bisanzwe ariko iyo icyo imfasha iyi ngi niyo kuvura imfasha niyo kuvura kuko nabyo ni ibintu tuvuga urugero bana niba ari umuganga biroroshye kuba wareba ukanereka icyumuntu ukanareba uko yabigenje ukamwereka cyangwa ukaba wafasha nk'umukinnyi ukaba wafata nk'umukinnyi ukaba wamwereka ukaba wamwereka n'urugero uko ahandi bavura uko tuvuga urugero ahandi bavura ibi byo birafasha icyo ninafasha nanjye iyo ndi kuvura mbasha kubikaho ibintu byanjye ibyo nakoze kugira ngo niba ari programme tuvuga urugero niba ari programme ishaka tuvuga urugero aho ni abakinnyi nagiye mvura n'amavideo yanjye niyo umukinnyi wundi afite ikibazo iramufasha ndamwereka mugenzi we yari afite ikibazo ukeneye gukora iki ngiki ibyafasha ni ibi wenda nabereka nk'uru rugero rw'iyi videwo uyu ni umuntu wabazwe abazwi ho ngo ndayifata nkongera barareba ikibazo ahantu agira urabona cyane cyane niyifasha mu rwego rwo kuvura noneho iranamumotiva kuko mwereka aho yari ageze nimba ari umukinnyi nkamubwira ati reba uburyo bavuramo hanze ariko ndashaka ko tuwenda tugera kuri uru rwego urabona uyu ni umuntu wageraga bamufetera naye mumugira ni ukuvuga ngo niba hari umuntu wabazwe nk'uku akabona ni kumuvura nawe azabona ariko iyo nzira yayiciyemo bimumotive ni rwego rwa motivasiyo noneho rero nababwiraga ngo ibiriho porogaramu yo kuvura ntabwo nimba uri gukora rehabilitasheni umuntu cyane cyane buri etape iba ifite ikiriho niba tuvuga urugero iyi ni intuze iyi ni porogaramu yo kuvura umuntu babaze iyo bita pateratendoni ni umutsi uri munsi y'intuze ufashe ku ngasire ni ukuvuga ngo iri kumuvura umwegisipika gahunda yose ukamubwira ati kuva muri iki cyumweru tuzakora ibi noneho icyiza kuko ufite iyi sikirini nimba tugiye nkamubwira ngo wenda iyi egiserisisi kwadirisepusi izometirike egisesayizi icyo gihe ndagenda nkasubira inyuma nkamwereka iyi egiserisisi ukuntu ikorwa ikanikorwa noneho bikaza kubanza kumufasha atangiye gukora egiserisisi nk'aho muri egisesayizi cyangwa kuri rehabilitasheni ni nazo tuvuga urugero nk'umukinnyi nka porogaramu yose ni nayo wenda naba nk'urugero wenda nk'umukinnyi uzi muri siporo nk'uko wenda nka Rwatubyaye yavuga namwerekaga porogaramu nkamubwira ati nubasha gukora ibi kuva kuri iki kigero kugera mu mezi atandatu uzabasha kugera kuri iki bikaba ngombwa yuko rero umuntu abasha gufasha ariko ibi byose umuntu aba yaragiye abibonaho yagiye muri ibyo bihugu yagiye agendamo akareba ubundi buryo bavura niyo mpamvu umuntu nawe agerageze kugira ngo abikoreshe urumva rero ibi byose ni bya bindi iyo umuntu abifite aza agahura n'abandi bantu babizi ba porofesiyoneri akaba yagira amahirwe yo gukorana nabo noneho bikarushaho kugenda nk'uko wakoranye na Sudani kuko iyo biroroshye kwereka abakinnyi b'abanyamwuga ibyo ukora kuko nibwo buryo iwabo bavuramo natwe rero kwiga no kwigana kwiza ugerageza gutera ikirenge muri icyo kuko ntubuze uwo mwakorana nawe cyane cyane iyo ufite intumbero iri imbere ureba yuko hari ikindi kintu wahindura muri mu buvuzi bwa siporo bitewe n'icyo umuntu aba ashaka ni ibintu nizera ko byiza bigezweho mbese Claude naguciye mu ijambo cya mbere n'icya kabiri mu Rwanda abaganga bayo baba barekara amavuga ngo nta bikoresho ntaki ariko twaje hano dusanga hari ibikoresho byinshi cyane wowe nireba ngo wakoresheje ku buryo ubu ngubu ushobora kuba nabonye ufite ibikoresho ku buryo abantu bagaburira n'amakipe nk'abiri cyangwa atatu akaba yakora mu makipe makuru wowe wabishoboje gute kugira ngo wenda n'abandi wende nk'iyo nama wenda bazayikurikize nta rindi banga ni ugukunda icyo ukora niba tuvuga urugero uri mu kintu ukora ariko tuba tunashimira kuva muri iyo myaka yose nagiye mvura ama ekipe nasiyonali navuye nageze no kubona muganga wa parirema wa pariyamenti ofu Rwanda iho hose ubwo bushobozi nagiye mbonamo nubwo ayandi makipe urumva cyane cyane umuntu abashimira guverinoma y'u Rwanda yuko ibyinshi dufite niho tuba tubikesha ntabwo rero muri urwo rwego nagiye ngenda muri izo ngendo nagiye mvuga ngo ntabwo nzaguma mvura ikipe y'igihugu
nguko natangiye 2007 nzagira 2020 rekomeze kandi nirwo njya handi mbona handi hantu bateye imbere cyane cyane ko ushobora kubwira umuyobozi muri ekipe ugasanga ntabwo byumva ibyiza nuko ahubwo wowe wagira ibyo bikoresho kugira ngo ubyo ugenda ubifata nta yindi banga nta rindi no kugira gahunda y'icyo ushaka gukora ukagenda ubundi ubigura gake gake nimba ngiye mu rugendo rumwe nkabona ayo mafaranga nari igihugu ibikoresho nzagura bizafasha igihugu urumva rero biraguka noneho bikaba ngombwa yuko bifasha nabandi muri urwo rwego nta rindi banga n'abandi bantu mvura cyane cyane yuko umuntu yaranashimira kuri hari gishobora kuvura umuntu akagwa nk'imashini irenze nk'agaciro ka miliyoni ebyiri ugasanga rero ni ikintu cyiza ntabwo umuntu yavuga umuntu ku izina ariko hari n'abantu bamwe bakunda siporo ukabona nk'umuntu agwaye nk'imashini ipima umutima nubwo nari mu kardiyorobi ariko nkaba numva yuko mu gihe kiri imbere abasiporutifu bose bagakwiye kuzajya batangira gukina byibura iyo mashini nk'uko nanjye nayihawe kandi nkaba numva yuko hari aho ntashobora kuva mu rwego rwa siporo nkaba nagugeza numva yuko nanjye ntabwo tumaze kubona uwo muganga yazaba ikiguzi gikeya nacyo kandi kikaba ntacyo ahubwo umuntu akajya akora siporo afite intuze afite umubiri muzima urumva aba ari iby'agaciro kugira ngo umuntu aguhe imashini nk'iyo ni imashini iri ahandi hano irabitse urumva ni ikintu cyiza ni ukuvuga ngo rero mu rwego rwo kubona ibikoresho ikintu cya mbere umuntu yashimira niba amaze muri iyo myaka yose muri ekipe nasiyonali nta bushobozi twabonyemo ubwo bushobozi rero ngewe namara gupfushije ubusa bwagiye butuma mbasha kugira ngo ngewe nigere ku bikoresho mfite ariko cyane cyane hari n'abantu bo mu muryango bashyigikira babona yuko ibikorwa nkora babikunze nabo bagashyiramo ubushobozi n'abandi bantu ku giti cyabo muri rusange b'abasiporutifu bumva yuko nawe wumva yuko hari aho ubuvuzi bwa siporo bwava bukagira muri rusange ubundi buvuzi u Rwanda hari urwego turiho ariko muri siporo dutandukanyije ubuvuzi bwo mu Rwanda turi kuvuga ubuvuzi bwa siporo ubuvuzi bundi u Rwanda ruri ku rwego ruri hejuru sinibaza yuko muri siporo rero naho cyane cyane ko ari na byiza twumvise yuko mu minsi y'imbere bazazana sport complex ni ikintu cyiza cyane cyo kwishimira akaba ari n'amavuriro amwe yagiye avuka nka federasiyo yari afite ndibaza yuko Afrigafi ifite ivuriro ndibaza yuko n'andi makipe atera imbere urebye yuko nimba ushaka kugira aho urwego uvaho ukajya ku rundi sinibaza yuko amakipe bagenda babona yo ku rwego rwo hanze bagenda babona yuko ayo makipe yose afite amavuriro ari nabyo bizanaca kuzajya ubona umukinnyi ntabwo tuvuga urugero ivuriro ryiza niba riri kuri Ferwafa ikipe idafite ivuriro ryayo sinzibaza ko umukinnyi azaba i Rusizi buri wese umukinnyi igize imvune akaza kwivuza i Kigali ni byiza yuko amakipe yashobora gutangira gake gake agakorana n'abaganga akagenda abasha kubaka urwego yego ntago azuba ku rwego ni nk'uko ibitaro byose igihugu haba arimo ibitaro bikagenda bikagera no ku ntuze ni mu rwego rw'amakipe matoya y'abana cyane cyane yuko nko ku makipe y'abana byaba ari byiza kubera ko tuvuga urugero nimba utegura umukinnyi ufite ikipe ariko umukinnyi yagira imvune ukajya kumva ejo bundi kariyeri ye yarangiriye hafi aho utagomba kurangira ni ikintu ugomba gutekerezaho ntabwo ugomba kumva yuko amakipe ashobora kumva yuko azajya agura abakinnyi beza ariko ntiyubake urwego rw'ubuvuzi nacyo ni ikintu gikomeye kandi kwiga kwiza no kwiga abantu bateye imbere ntabwo urwego rumwe rusigara mu makipe niba wubatse wubake staff wubake medical staff wubake facilities nicyo kintu cyangombwa kigize gutera gikora ibyo rero byose kuko nabonaga ko icyo kibazo kiriho niyo mpamvu nagiye mbasha kubona ekipoma yanjye iyo ekipoma yanjye narayikoresheje kuko ngikoresha mu ekipe nasiyonali y'abana asanzwe mvura n'amayandi makipe nagiye njyana nayo ni naho rero byanarenze bifatanye n'indi mbasha no gukorana n'ikindi gihugu nka South Sudan kuko baba babona yuko ubwo bushobozi bufite n'ibikoresho abakinnyi baba hanze ntagira icyo mbafasha burya hari igihe ukora ikintu utazi ejo icyo bizabyara kuri reka tugushimire rero ubwo ubutaha twe twasuye ahari ibikoresho ubutaha ubwo tuzaza utwereke noneho aho umukinnyi ashobora noneho amaze kugira akabaraga ikindi cyumba umujyanamo ubutaha uzatwereka noneho ibyo ibikoresho akoreshamo muri icyo cyumba kindi murakoze ni byiza rwose icyo gihe ni urwego rwo guteza imbere siporo kandi twifuza yuko ko imyaka ishize mu makipe twagenda twakakwiye kugenda duhindura tugahinduka mu nzego zose ubungubu inzego zirimo ziragenda uko u Rwanda rutera imbere ni nako twese muri sekiteri zose ndibaza ntabwo siporo ariyo yasigaye inyuma kandi noneho siporo nimba itera imbere igomba kujyana n'ibintu byayo byose
Nakoze. Reka tugushimire, twifurize akazi keza. Cyamurakoze.